Twongeye kwihanangiriza umutipe bita Bosco Yimpaya, waje rwose akemera gusesereza umukobwa wacu w'Umunyarwanda twita Jackie. Kuba yariyandikishije tatouage ku ibere cyangwa se ku itako, ibyo byose ni ibye, ntabwo ibyo bikureba rwose. Wakabaye ureka kwikingita mu kanwa ngo winjire mu buzima bwa buri muntu nk'aho watangiye kwigira nka perezida w'u Burundi waducyuriye ku indagarasha. Reka nongere mubwire ngo umukobwa w'Abanyarwanda Jackie rwose turamukunda kandi tuzamushyigikira, kandi tuzakomeza tumubone ko ari umukobwa w'uburanga. Nta cyakura rwose ko wamutwangira. Urashaka amafaranga nk'uko ayashaka, ariko wize usesereza abantu sha. Ukeka ko perezida w'u Burundi we watwiyenuye ngo kubera indagara ze, uwo adakeneye inyanya zacu? Aha bisa nko kwiheheje amapera.